urwego rwashyiriho gukurikirana imanza zasizwe n'inkiko mpuzamahanga cyane cyane ukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriho u Rwanda rwarusha rurutse gutangaza icyemezo cyashimishije komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide. Icyo nta kindi ni ugutesha agaciro isubirishwamo ry'urubanza rwa Augustine NGIRABATWARE wahamijwe ihano cyo gufungwa imyaka 30 n'urugereko rw'ubujurire bivuye ku myaka 35 mu rugereko rw'iremezo. Turi kumwe na Dr. Bizimana Jean Damascene umunyango nshinga bikorwa komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide. Dr. kwatangira tubabaza no kubera iki mwaso itangazo mwishimira yuko ruya rukiko cyangwa se ruya rwego rwatesha gaciro kira cyemezo. Augustine NGIRABATWARE yari ministre w'imigambi ya leta muri guverinoma yakoze genocide guhera muri 1990 akaba rero yarakurikiranwe n'ukiko mpuzamahanga rwarusha rukamuhamya igihano rukamuhanisha igihano cy'imyaka 30 nk'uko mubivuze rumaze kumwemeza igihano icyaha cyo kuba yarakanguriye ikorwa rya genocide kubishishikariza abaturage n'interahamwe ndetse no kubaha intwaro muri komine yavukagamo ya Nyamyumba ya Gisenyi. Yatangiye igikorwa gishya cyo kugira ngo ateshe agaciro urubanza rwe rwa burundu rwari rwamuhamije icyo gihano cy'imyaka 30. Impamvu twabyishimiye nuko nicyo cyemezo cya mbere kije kirebana no kugerageza gutesha agaciro urubanza rw'abayenda kuka. Twa rero dufite impungenge yuko umucamanza Theodore Meron wagaragaje imikorere mibi yo kugenda afungura abahamije icyaha cya genocide batarangije ibihano kugira bere abari barahamijwe ibyaha mu rukiko rwa mbere navuga nka Augustine Justine Mugenzi Prosper Mugiraneza n'abandi bagusenyerera Imana wari general yobora gendarmerie muri Rwanda. Twari dufite impungenge yuko ari uwo mugambi afiteho kugira ngo asubirishe mu rwo rubanza noneho bihe abandi ba genocideri icyuho nabo cyo gutuma batangira imanza zabo bundi bushya. Twishimiye rero yuko umucamanza yasanze NGIRABATWARE nta mpamvu nimwe nshya afite yo gusubirisha mu rubanza agasaba yuko bihagarara NGIRABATWARE akajya kurangiza igihano cye nk'uko urukikorwa bimuhamije. Icyemezo nka kiriya kizaca intege n'abandi bashaka kubikora kuko Colonel Bagosora ushigaje imyaka itari myinshi yakatiwe imyaka 35 kandi urukiko iyo barangije 2/3 by'icyo gihano baba bashobora gusaba kuba barekurwa igihano kitarangiye. Colonel Bagosora rero uretse nibyo yari yaranasabye nawe yuko urubanza rwe rwasubirwamo ndetse n'abandi nka bakajerijeri bumva ko bagerageza ikintu cyose cyatuma barekurwa icyaha kikabahanagurwaho cyangwa se ubutabera bukabaretse bakajya hanze. Iki cyemezo rero cyiza gishimangira ko ibyemezo byafashwe n'inkiko mbere nubwo twebwe hari byo tutemera ariko ko ibyo byemezo ari ndakuka bikwiye kubarizwa uko bimeze. Icyo ni ikintu twishimira kandi dusanga gitanga ubutabera. Ikindi ni nuko no kubacitse ku icumu bahohotewe n'abo bantu dusanga icyemezo nk'iki ngiki kibafasha gukomeza kwiyubaka kuko iyo ubona ubutabera bukomeza guteshwa agaciro cyangwa hari abagerageza kubutesha agaciro bikaba byakwakirwa cyane cyane kuri abo bantu bari baruharwa bica intege cyane n'abandi batanga buhamya bari biteguye no kujya muzini mukomeza mu nkiko gutanga ubuhamya nyuma y'imyaka 25 genocide ihagaritswe. Mwari mwandikiye n'ubundi umuyobozi wa ruya rwego rwashyiriho gukurikirana imanza zasizwe n'inkiko mpuzamahanga. Twavuga yuko ibaruwa mwanditse hari uburemere yaba yaragize mu kugira ngo icyemezo gihinduke, ese ubundi imikoranire bimeze ite nyuma yaho Theodore Meron ahinduriwe akavanwa kuri uriya mwanya? Tukimara kumenya yuko urubanza rwa NGIRABATWARE rugiye gusubirwamo guhera ku itariki 16 z'ukwa 9 rwagomba kumara ibyumweru 2 twazigize izo mpungenge noneho mu mikoranire dufitanye n'urukiko twandikira umuyobozi mushya w'urwo rukiko kuko kuva umwaka ushize Juge Meron yarangije manda ye nubwo akiri umucamanza muri urwo rukiko umurimo atagikora ni ukuba perezida no kuvuga umuyobozi w'urukiko. Twanditse rero ibaruwa tugaragaza izo mpungenge ariko tunerekana ko nta shingiro gusubirishamo urubanza bifite cyane cyane ko urukiko rwamaze kumuhamya icyaha ku buryo bwa burundu rumuha n'igihano. Kugerageza rero kurusubirishamo twasangaga ari no kugira ngo abandi bakatiwe nabo babyuririreho bitume batesha agaciro ibyemezo by'urukiko. Ariko ikindi gikomeye cyane duteye impungenge nuko Augustine NGIRABATWARE akimara gusaba gusubirishamo urwo rubanza rwe yatangiye ikintu kibi cyane cyo kuafatanyije n'abavoka be cyo guharuswa abatanga buhamya kugira ngo bivuguruze bareke ibirego bari baramuhamije bareke ubuhamya bwabo babuhindure. Mbega niba buhindura bitume we abigenderaho yere ku rukiko ko abatanga buhamya ba mbere bari barabeshye noneho icyo kinyoma ngo kikaba aricyo cyaba cyarashingiyeho mu kumuhamya ibyaha.
urukiko ubwarwo rwakoze icukumbura iperereza rusanga koko Ngirabatware ari mu bikorwa byo gutanga ruswa ku batanga buhamya bane abatanga buhamya bakurikiranwa n'urukiko ubwabo nubu ayo maperereza aracyakomeza ibyo rero kikaba ari ikimenyetso twa